guhaye ikaze ku kibuga cy'imirwano ya M23 ndetse na FARDC ikomeje kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ni ikibazo gikomeje gufata inzi ntera ndetse ni intambara ikomeje gufata isura benshi batatekerezaga ko izafata. Nk'uko mwagiye mubikurikirana, twagiye tubakurikirira intambara umunsi ku munsi kandi na byinshi byagendaga bigerwaho twagendaga tubikubwira. Uyu munsi kandi reka twongere tugaruke cyane ku nama President Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yagiranye n'intumwa zihariye zatumwe na Antoine Felix Tshisekedi Chilombo kugira ngo baganire kandi bagere ku mwanzuro watuma M23 yongera kurambika intwaro ndetse uduce tumwe na tumwe twigaruriwe na M23 bakaba baturekura ndetse tukongera tugasubira mu maboko ya FARDC. Ibyo byose kandi twabagejejeho inama idasanzwe President Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yagiriye bamwe mu bari batumwe na Antoine Felix Tshisekedi ndetse ubwe no mu mbwirwaruhame ye ndetse n'amagambo yavuze ko ngashimishijwe cyane no kuba Antoine Felix Tshisekedi yararenze amwe mu magambo ndetse n'igitutu cyari kimuriho. Bamusabaga ko President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni atagira uruhare rukomeye mu kugira ngo bimure cyangwa se batsimbure M23 bashakira igisubizo. M23 ikomeje kugaragaza imbaraga nyinshi ndetse no kugaragaza ubukana budasanzwe mu kwigarurira uduce tumwe na tumwe tugenzurwa na FARDC. Aka kanya kandi tugiye kongera none tubagezeho uko abanyapolitike n'abaturage batandukanye bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo bagaragaje uburakari ndetse banenga President Yoweri Kaguta Museveni ngo kuburyo ari kwitwara ku kibazo cya M23 bigendanye n'igisubizo we yahaye intumwa zihariye za Antoine Felix Tshisekedi zari ziturutse muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ikinchasa. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, turagusaba kugira ngo urebe hepfo y'ivideo maze ukande subscribe tujye turushaho kubana umunsi ku munsi kandi amakuru yacu ajya kugeraho mu ba mbere, tukugezaho amakuru ya politike, diplomasi, amakuru y'ubuzima ndetse n'andi makuru abagenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ibi byaturutse ku kibazo President Yoweri Kaguta Museveni yahaye intumwa President Felix Tshisekedi yari yamwoherereje ku wa 14 Nyakanga 2022 amusaba ubufasha cyangwa kugira uruhare mu gukemura ikibazo cya M23 mu buryo bwatunguye abakongomani. President Yoweri Kaguta Museveni yasubije izi ndumwa zari ziyobowe na Alexis Gisaro Muvunyi, Minisitiri w'Umurimo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, wari kumwe n'itsinda rigizwe na Major General Ntumba Buamundu Frank, umujyanama wa President Tshisekedi mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare na Leto, na General Rwibasira Obed Ruyumba, umugaba mukuru wungirije ushinzwe ibikorwa bya gisirikare muri FARDC. President Museveni yasubije izi ntumwa ko nta bundi bufasha cyangwa umuti w'ikibazo yabaha usibye kwicara bakagirana ibiganiro n'umutwe wa M23. Ibi byarakaje abakongomani cyane maze batangira gutuka President Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, bavuga ko n'ubusanzwe ntaho Uganda itandukaniye n'u Rwanda, ibihugu bashinja gufasha M23 ndetse ko President Yoweri Kaguta Museveni asanzwe hari umufatanyabikorwa ukomeye n'inshuti y'akadasohoka ya President Paul Kagame. Patrick Mundeke ubarizwa mu ishyaka PER, Parti Ensemble pour la République rya Moise Katumbi, yavuze ko President Museveni nta kindi gisubizo yari guha intumwa za President Felix Tshisekedi ngo kuko ari umwe mu bashyigikiye ndetse banatera inkunga M23. Yagize ati "President Yoweri Kaguta Museveni ni umwe mu bateje ikibazo, nta bwenge buri mu kugirana ibiganiro n'abateje ikibazo." Ku mbuga nkoranyambaga abakongomani batandukanye nabo bagaragarije uburakari President Yoweri Kaguta Museveni, bamwita umugambanyi ngo akaba ari umwe mu bashinze ndetse bagitera inkunga M23. Kwibasira President Yoweri Kaguta Museveni bije nyuma yaho abakongomani mu ngeri zitandukanye bamaze igihe bibasira President Paul Kagame bamushinja gufasha M23, nubwo abakongomani bakomeje gushira u Rwanda na Uganda mu gatebo kamwe ko gufasha M23. Ibihugu byombi ntibyahwemye guhakana ibyo birego bivuga ko ntaho bihuriye na M23 kuko ari umutwe w'abakongomani, bityo ko ikibazo ndetse n'ibibazo by'abakongomani byagakwiye gukemurwa n'abakongomani ubwabo. Ni amagambo rero atarigeze n'ubundi ashimwa n'abanyapolitiki batandukanye na bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Antoine Felix Tshisekedi, ari naho bahera bavuga ko ahubwo zagurika mu
bitekerezo ndetse no mu myanzuro imwe n'imwe agenda afata. Bikaba byanatumye kandi imbuga nkoranyambaga za bamwe mu banyapolitike muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagenda bakwirakwiza ko Perezida Antoine Felix Tshisekedi Chilombo, umuhungu mwenye wa Etienne Tshisekedi wa Mulumba, bavuga ko nta bushobozi, nta bubasha ndetse nta n'imbaraga afite byo kuyobora igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma y'ibyo amaze kugaragaza ndetse nyuma yo kugaragaza intege nke mu gushaka gukemura ikibazo cya M23 ndetse kugishakira igisubizo ndetse no gushakira abanyagihugu ubuzima buzima ndetse n'ubuzima bufite amahoro. Twibutse ko Antoine Felix Tshisekedi Chilombo muri 2019 ubwo yatorerwaga kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, umwe mu mugambi yashyize ahagaragara agomba gukora yavuze ko gagomba gushakira abanyagihugu amahoro Afrika cyangwa se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, ababuze amahoro ngo bagomba kuyabona, imitwe yitwaje intwaro yose akayirimbura ndetse avuga ko ngazakora ibishoboka byose kugira ngo abaturage bo muri Kivu y'Amajyaruguru bongere bagira amahoro, bongere batekane, bakore ibikorwa byabo mu mahoro ndetse ngo babeho ntabatishisha inyeshyamba za tonato. Uyu mugabo kandi ku musozo w'amasezerano cyangwa se wa manda ye nibwo akomeje kumvikana ubwicanyi bwinshi budasanzwe. ADF ikomeje kwica abaturage ndetse mwumvisha inkuru y'ukuntu bateye mu bitaro bakabitwika ndetse abarwayi bamwe na bamwe bakicwa, abandi baturage barenga 30 barimo abagore n'abana abagashimutwa bakaburirwa irengero. Nanone kandi mukomeza kugenda mubona abaturage baciwe imitwe, abandi nabo bakaba baburirwa irengero bya hato na hato nyuma y'uko President Antoine Felix Tshisekedi agaragaje intege ndetse n'ubushake bwo gushaka kurandura no kurimbura imitwe yitwaje intwaro, ahubwo aho kugira ngo ikibazo gikemuke kirushaho kuzamura imbaraga. Imitwe yitwaje intwaro nibwo ikomeje kuzamura ubukana bwayo ndetse ni nabwo ikomeje kugaragaza ko bafite byinshi barwanira ndetse bafite byinshi bibi bageza ku banyagihugu, ari nako nyine President Antoine Felix Tshisekedi benshi bavuga ko yaba yicariye intebe ishyushye, batangira kumusaba kwegura ngo adategereje manda ye ngo irangire cyangwa se ngo amatora yongere atangire muri 2023. Antoine Felix Tshisekedi akomeje kuruca akarumira, akomeje gukora ibikorwa bya hato na hato kugira ngo arebe ko yashakira igisubizo M23, ariko byarananiranye. M23 nayo bavuga ko n'abanyagihugu ndetse ngicyo bashaka ni ibiganiro hagati yabo ndetse na leta mu myanzuro cyangwa se imwe mu ngamba bari bafatiye hamwe n'amasezerano bagiranye, barashaka ko leta iyashyira mu bikorwa. Ni byinshi bavuganye ubwo bari Nairobi bagira amasezerano bashyiraho umukono, abahungiye mu Rwanda nabo bafite icyo bumvikanye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bavuga ko ibyo bikwiriye gushyirwa mu ngiro ndetse M23 ngikarambika intwaro, bamwe bakajyanwa mu ngabo abandi nabo bagashyijyanwa mu buzima abusanzwe. Ibyo byose rero President Antoine Felix Tshisekedi nawe nta bivugaho rumwe n'abanyapolitiki batandukanye, kuko avuga ko ngo igihe cyo gushyira inyeshyamba mu gisirikare ngo byarangiye ndetse avuga ko ngo nta n'impamvu yo kwicara nayo mu Ventura ngo baganire, ngo kuko abona ari abo guteza imvururu ndetse ari abo guteza umutekano muke mu gihugu. Tukwibutse ko kandi M23 yivuga ko itazigera irekura mu gihe cyose iterambere rirambye abavuga ururimi rw'ikinyarwanda badafite amahoro nk'uko babyifuza ngo bitazigera abikunda.